Blog Talk Radio. Ndana busigiki. Na niri ya gahunda ya 9 na 12 years basic education. Ndayishigikiye cyane. Shaka radyiteme, mwumve radyiteme. Ni radio yacu, ni radio yanyu. Radyiteme ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez Radyiteme, écoutez la Radyiteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La Radyiteme, c'est le centre et la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Ndagira ngo nisegure ku bakunzi bacu baraditemereka mbasuhuze mbere ya byose mbahe nikaze mu biganiro byacu byo kuri uyu mugoroba turi ku itariki ya 25 ukwezi kwa 11/2022 mu kanya hari audio yaritangiye kuvugira mu itarigenewe iki kiganiro ariko ndibaza ko byakemutse niturashimye Jean Paul rero mu kiganiro cyo kuri uyu mugoroba nkuko nari nabasezeraniye ejo ku mugoroba mbabwira ko nzagaruka uyu munsi gusa kwabwira kuri Sergeant Robert Kabera ndetse n'umutekano we cyangwa se ibyo tushobora kuzaba twamenye nkaba rero aricyo kingaruye muri iki kiganiro reka mukanya nze dutangire iyi gahunda yacu iri buze kuba ngufi cyane. Shaka radyiteme, mwumve radyiteme. Ni radio yacu, ni radio yanyu. Radyiteme, ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez Radyiteme, écoutez la Radyiteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La Radyiteme, c'est le... Radyiteme
mu kanya nawe maze kubabwira ko tugarutse gusa kuri iyi ngingo ya Sergeant Major Robert Kabera. Ikinzanye gusa nuko nabasezeraniye ko nzagaruka kubabwira amakuru tuzaba twamenye kuri Robert Kabera, ndetse n'amakuru yavugaga ko yahunze, ariko amwe twanakemangaga dukurikije ibyagiye byumvikana mu itangazamakuru ryo mu Rwanda. Ndabizi ko bamwe muri ahangaha kuri uyu murongo wa telefone, abandi bari kuri YouTube, munezejwe cyangwa se mwanezerewe mu cyongereza mwabaye relieved ubwo mwamaze kumva ko yavugiye ku itangazamakuru ry'i Bugande. Sergeant Major Robert Kabera akaba yavuze, yatanze interview mu kinyamakuru cya Uganda, ikinyamakuru kiri credible cyangwa se navuga ko gifite cyubatse izina mu Kinyarwanda ku buryo kidashobora kuba cyatubeshye. Cyavuze ko cyamuganirije ku munsi w'ejo, inkuru ikaba yasohotse uyu munsi mu gitondo muri Kerera, aho bavugaga ko baganiriye nawe. Ibyo rero ntabwo dufite impamvu yo kubikemanga, ubwo noneho tukaba twemeza ko Robert Kabera, Sergeant Major Robert Kabera, ubu ngubu ari muri Uganda kandi atekanye, kugeza uyu mwanya aratekanye, yagezeyo amahoro. Ubwo rero nkaza kubabwira uko yaciye ku mupaka w'u Rwanda agera i Bugande, ndetse na bimwe nari nababwiye banditse ejo ntashatse gutindamo, ariko ngira ngo nongere mbibanyuriremo mu magambo make. Ubwo Sergeant Kabera yamaze kumenya yuko afite na ko Sergeant Major Kabera, ariko niwe wiyise cyangwa se niwe uzwi ku izina rya Sergeant Kabera Robert, yamaze kumenya ko umutekano we ugeramiwe cyangwa se uri andanje, yahise afata icyemezo cyo guhunga ahungira muri Uganda, aho bavuga ko yanyuze Kagitumba. Ubwo ndajya kubabwira ibyo muri interview ye yavuze ko yafashe umugambi wo guhunga kubera ko hari hashize igihe kinini cyane agendwaho atotezwa, ndetse yaramaze kumenya ko nawe iherezo rye rigiye kuba ribi, ubwo ni ukuvuga ko yashakaga kwicwa. Arahunga, asiga abana be imuhira, ariko ajyana n'umugore we n'umwana we w'uruhinja rukiri rutoya cyane, rufite ndetse amezi 7, niba nibuka neza iyo nkuru ko nayisomye. Ageze kuri Muvumba, kuri ku mazi, aho yagombye kunyura anyuze mu mazi, ko murabizi ko imipaka ya Uganda n'u Rwanda idakora, n'ubwo yanakora kandi umuntu nk'uwo bari bashakisha hari igihe bashobora kwara guflaginze ibendera riri kuri pasiporo yawe, cyangwa yenda nta niyenda afite nk'umusirikare. Aza kunyura rero aho ngaho muri Njiyapanya hafi ya Kagitumba, asanga rero amazi yaruzuye nk'uko mubizi imvura yarimaze iminsi, abatabizi imvura yarimaze iminsi igwa nyinshi mu Rwanda, asanga nta buryo ashobora kwambutsa ako kana, noneho agasubiza inyuma agasigira nyirakuru. Nyirakuru aravuga ko yagasigiye abantu bakajyana ahantu kwa nyirakuru, ariko ikinyamakuru cyo kivuga ko yagahaye umuvolontaire ako gahinja k'imyaka y'amezi 7, noneho akakajyana aho kagomba kuba kabagira umutekano. Robert rero yahunganye n'umwana nako n'umudamu we, ako kana k'amezi 7 bari bafitanye gasubira mu Rwanda. Yavuze ko ndetse nahangayikishijwe n'uko adashobora kubona uko abaza abagafite ngo avuge ati ese akana kari amahoro. Yarafite abandi bana rero, ntabwo ari ako kana gusa. Bamwe umwe muri abo bana n'umwe bavugaga ko ashobora kuba yarafashe ku ngufu, ariko nashoboye kubona interview umwe mu bakobwa be yakoze kuri YouTube mu Rwanda. Ndaza kumvisha amajwi ye aho yavugaga umubano we na se uko umeze. Virunga Post ubwo yavugaga yuko ngo Sergeant Robert yahunze, yavugaga ko imurega ko yaba yarafashe umwana w'umukobwa ku ngufu, ariko uwo mwana akaba ari umwana we w'imyaka ngo 15. Bavuga ko icyaha yagikoze ku itariki 21, nyuma ako kanya gahita ahunga. Bakanavuga ndetse ko icyaha yagikoze kubera inzoga nyinshi yari yanyoye,
ariko ngo bakanasaba bakavuga ko yarasanzwe ari umuntu w'indiscipline ngo kuva kera kose ibyo ni ibintu bimenyerewe ukibaza impamvu cyo bamutunze mu iki gihe cyose bahora bavana abantu mu ngabo bahora birukana abantu mu gisirikare mu buryo bugayitse abandi bakavamo badashaje kuki bo bategereje ko abanza gukora amahano kugira ngo baze kumuhiga bukware ni iki cyatumye indiscipline ruharwa idashobora ku gufatwa ngo ifungwe cyangwa se ngo bavuge bati uyu muntu azaduteza ingorane azasebya igisirikare reka tumwirukane mu gisirikare tumuvane mu gisirikare ibyo rero nibicyo nshaka kubivugira nuko ibyo bavuga ubu ngubu byose n'amagambo ibyo bavuga ubu byose nta gaciro twabiha kubera yuko ababivuga uretse nuko dusanga tubazi ariko ntibashobora no kudusobanura impamvu bandika mu kinyamakuru ngo yahawe amahirwe menshi ni ryari mu Rwanda RDF yatanze amahirwe ni ryari yatanze amahirwe kugira ngo umuntu yisubireho iyo influence yakoho bavugaga bavuga ko ngo yatumye akora amarorerwa ngo umuryango we ngo bamwe b'umuryango we ngo byarabatangaje cyane cyangwa se ngo barumiwe reka mbikoreshe muri ayo magambo cyangwa se mu cyongereza bakoresheje ijambo ngo ni appalled ni nk'ibintu mbese byabarenze ngo bo muri umuryango we ariko harimo n'utuntu twa contradiction bigaragara nk'aho babyandikaga bihuta cyane bagira ngo bashyire inkuru hanze gusa ariko batayirebye baravuze ngo yasohotse ngo mu mwijima ngo mu masaha ngo ahagana ngo isaha ine za mu gitondo in the dark ngo ahagana 10 AM ibyo nabyo ntabwo bihuye gusa inkuru nziza kuri Sergeant Major Robert Kabera nuko bavuga ngo ibi byose bya RDF ngo ni allegations cyangwa se ni ibyaha cyekwaho ariko ntabwo ari ibyo yenda bavuga ko bimuhama yenda hari baraza kumva ibi biganiro byacu cyangwa se baze kumva na interview yakoze bahite basanga hari bidakwiriye ko bakomeza kumurega cyangwa se guharabika izina rye mbere yuko dukomeza igihe yagereyeyo ko nacyo haracyari mu kibazo amasaha cyangwa se munsi leta y'u Rwanda ivuga na RDF bavuga ko yahungiye neho yakoreye icyaha n'igihe yagereye i Bugande biratandukanye natangije indirimbo ye reka nongere mbumvishe ikindi gice cy'indi ndirimbo Ijacho ni kama jesh Ari shingano tura tuzo
bavuga ko yakoreye icyaha ndetse n'igihe yahungiye. RDF mu itangazo yatanze imushakisha Sergeant Major Robert Kabera yavuze ko yakoze icyaha cyo gufata ku ngufu yakoreye umwana we w'umukobwa. By the way, mu mategeko icyo ngicyo gishobora kuba nta n'icyaha kimwe gusa, bishobora kuba harimo n'ibindi bita incest cy'umwana wawe ku giti cya nyina wo mu maraso. Niba ntabwo ni ibyaha birenze kimwe, ariko ndaza kugaruka n'impamvu babivuze. Ariko reka nsubire kuri tariki bavuze ko ariho yakoreye icyaha. Nibaza ko RDF yabivuze ngo 21 yenda kubera ko aribwo yari imenye ko adahari, yenda yari amaze kumenya yuko adahari. Hari uwababwiye ati ntabwo yagaragaye uyu munsi, ntabwo yaje yenda kuri regroupement banza byita fall in, ko ataje kuri fall in cyangwa se ko atagaragaye mu gisirikare bakora ibyo bintu by'ibarura rya buri gihe cyane cyane nk'umuntu wabaga muri general headquarters, cyane ko ayakoraga muri army band. Ibyo yenda tuzabisobanukirwa nyuma, ariko biragaragara ko ashobora kuba avuze bati uyu munsi ntiyabonetse. RDF ikavuga ati mubaze amakuru, bagasanga yenda ntawe uhari no mu rugo adahari, bati ntiyageze ahangaha mu rugo, bagatangira kuvuga bati yatorotse uyu munsi ntawe uhari, bagashyiraho itariki gusa ibi random, ariko ntabwo ari uko bari bafite itariki nyayo. Kuko nkurikije nako nimwumva icyo interview ya Monitor yavuze ko yasohotse kuri 19 yari ari muri Uganda. Ndagira ngo nibutse ko RDF yavuze ko kuri 21 yakoze icyaha gahita agenda. Ibyo bishobora kuba yenda ari ukwiproteja, rimwe na rimwe banatinya no kuvuga bati se tuzavuga ko twabimenye iki gihe byari, kandi nako ko twamenye iki gihe gute, kandi yaragiye mbere. Ariko biragaragara ko bo bavuze 21 kubera ko ari bwo bo bamubuze, genda hari barianda cyangwa informasiyo bari bafite arizo ko ngo kuri 21 aribwo bamenye ko yatagaragaye, ariko batazi igihe yagendeye. Bahita bahimba icyaha kubera nyine maronetete yabo n'ubundi ikintu cya etike cyo ntibakigira, ariko batabanje no kuvuga bati ariko so ejo yagaragara akatunyomoza, kandi hari ibimenyetso bigaragara ko kuko atarahari. Biriya byose byanditse muri Virunga Post ni ibintu by'ibinyoma. Leventeye cyangwa se 21 niko RDF yavuze ko aribwo yambutse. Noneho interview ya Monitor ikavuga ko yagezeyo kuri 19. Rekanze mbasomere message, yenda singombwa ko munayemera keretse mushatse ko tiba postingira kuri YouTube kugira ngo mukore verification ko ibyo tubabwira ari ukuri, nubwo atari ngombwa ko mugomba kugenda ku mwana byizera. Mumbabarire gusa gato ngere kuri iyo message
raditeme cyangwa Jean Paul by'umwihariko namenye yuko Sergeant Robert avugwa ko ashobora ko yagiye yavuye mu Rwanda ku itariki 18 message iri claire ndagira ngo mbonereho no gushimira abakunzi bacu ndetse n'abaduha makuru 18 ariko umuntu wayitwandikiye nawe kubera ko atari yenda abantu bavuga ko ari échange information ahanga hadufite principe kandi maze igihe kinini cyane amakuru nkaya ngaya aye abantu bashobora gufata nko kugwego rwa bumaze cyangwa serimere ntabwo nshobora kuyavuga ntarayavugana n'abantu nka babiri cyangwa batatu noneho batanaziranye kugira ngo menye neza ko ninza kubaha makuru ahangaha nze kubaha makuru atari ayo nzaza biyenda vuga ko akiri andute noneho kuko bishoboka ko hari n'igihe wakoreshwa n'amakosa yo kuvuga makuru atari yo kugira ngo credibility era diteme ipfe nibwo nabonye message y'abantu bandikiranye bavuga bati kweli byarabaye bati yes ese aratekanye mu cyongereza baravuga ati nibyo is he really safe ati yes he is yavuye Rwanda he left Rwanda on the 18th ahubwo nibwo bo bakibimenya ayo ni message nabonye yes nayibonye ntabwo nayibonye uwo munsi ku 18 ariko ubwo twatangiye ku verify bavuga ko tubonye itangazo rya MINADEF nibwo twatangiye ku verify umuntu asa kunsangiza aya makuru ubwo ahubwo bo nibwo bakibimenya kumbe type yari viriyeyo kera be bakomeza bisebye ibintu nibyo nzaba numva iyo ni message nabonye nange ubwanye shyiraho kandi ndababaza ntise birashoboka ko ikoko yaba yarahunze cyangwa babashaka kumurigisa ibyo navuze ejo mwarabyumvise kubera ko harimo contradiction ariko iyi message siko ntari nyifite ahubwo ni ukubera ko ntizera amagambo ya Leta y'u Rwanda nyuma maze kumva interview ye umucyo warabonetse cyane aho bigaragara ko bashakaga kumugerekaho urusyo impamvu yabyo rero nayo twayimenyeye umunsi mu bushakashatsi twakoza ngaho kuri diteme batubwiye ko impamvu bamwe mu bantu bari bahibereye Leta y'u Rwanda yavuze itariki nuko koko yibazaga ko aribwo yagiye ariko icyatumye bamushyiraho icyaha cyo kwango yasambanyije umwana we bashatse ngo icyaha kiri outrageous icyaha gikomeye cyane gishobora gutuma umuntu wese umubonye yatamugirira impuhwe bavuga ikintu nabo ubwabo bazi ko kitabayeho ariko baravuga bati ibyo byose aracyari hafi turamufata abantu bose baramuzi ni cyamamare baraza kumuzana bamudushyikirize cyangwa se bavuye mutungire agatoki ikibazo rero gihari ni uburyo iyo RDF yiha ikora ibintu nk'ibyo ngibyo izi ko nayo credibility yayo iri at stake ariko se hari gisigaye harya cya credibility muri RDF no muri MINADEF ntibibaho Rwigema connection ye na Rwigema nayo nibindi twaje kumenya ubwo twarimo duteguriye inkuru uretse nibyo nababwiye yuko yagiye kwa Joy Agaba akaba yaragiye kumushyingura akaba ari muri abasore bane bambaye imipira y'ifoto ya Joy akaba ari umwe mu batinyutse cyane cyane mu basirikare abandi batinya n'abajenerali batinya umuntu umwe yaranyandikiye ati ahubwo uyu niwe wari ukwiye kwitwa general ukora iki umutima we umwemerera baravuga ko ashobora kuba ari umuvandimwe ariko makuru twamenye adasubirwaho ya bamwe mu bantu b'inshuti ze za hafi avuga ko ari umuntu watahwe utarahwemye kuvuga ko ari umuntu wa Rwigema atari ndetse ko iki gisirikari akirimo kubera Rwigema atakirimo kubera ibyo RDF representing ibyo rero byinshi barabimwumvishe barabimwumvanye binashoboka kuko biri muri bino bavuga bati twari twaramuhamye yaratunani ariko byaje kugaragara ubwo Joy Agaba yapfaga ari mu bantu koko bagiye kumushyingura yemye yambara t-shirt iriho ifoto ya Joy Agaba mwibuke ko banavuga ko ashobora kuba koko afite isano afitanye na Rwigema ariko ibyo ntabwo dushobora kubiverifya ye nari tugira amahirwe nabyo tuzabimenya igihe cyabyo
ndagira ngo mukanya mbere yuko mbakinira iri ya audio ngufi cyane y'umunota umwe cyangwa ibiri y'umukobwa we noneho nze mbanze mwumve mbashireho akaririmbo kandi ka Sergeant Robert. Kwa moja kwa best friend mafunzo ya jeshi yakaanza dogo mudogo kwa mafunzo na kuvuka chua vikwazo la haile nilifunzwa ya fanzuli nilifunzwa kipindi kile nilipotoka nyumbani waliniuliza bani maswali yalikuwa ni mengi waliniuliza nilipowaambia kwamba mimi ninaenda jeshi walifurahia Bana mama na ndugu zangu waliniruhusu niende jeshi. Baba na mama na ndugu zangu waliniruhusu niende jeshi. Sasa mimi ni mtu mzima na nimekuwa daktari yote yamepita. Sasa mimi ni mtu mzima na nimekuwa daktari yote yamepita. Safari ngumu na kazi ngumu Kazamuka na nasonga mbele Nihia piti hibi niko salama Kisho kusawishi na mifano Nihia piti hibi niko salama Rani zigizaga dash down Nihia piti hibi niko salama Mili kitachi nusi papaike Nihia piti hibi niko salama All crawl, set fight and fire Fire, fire Yakaanza ayayaya dogo mudogo kwa mafunzo na kuvuka chua vikwazo la haile nilifunzwa na sanzo nilifunzwa kwazo Walindo sa two, walindo sa one Wale Moto, moto, moto Lieutenant Botani, moto, moto Major Botani, moto, moto Generals Wale Botani, moto, moto Atuzalo wiyane, tuneshimiyana Mambo yetu ni yale yale Atuteke yudeski, tunajizuru Kitu wumia, tunapangamiza Kindi kile nilipotoka Maswali yalikuwa ni mengi waliniuliza nilipowaambia kwamba mimi ninaenda jeshi walifurahia baba na mama na ndugu zangu waliniruhusu niende jeshi baba na mama na ndugu zangu waliniruhusu niende jeshi sasa hivi ni mtu mzima na nimekuwa yakale yote yamepita na nimepua yakale yote yamepita tekanongere mbahe kaze muri iki kiganiro cyacu ndetse kiriho cyegera musozo mukanye rero nkuko nari mbasezeraniye ndagira ngo mwumve kuri bond cyangwa se umubano wari uri hagati cyangwa uri hagati y'umukobwa wa Sergeant Major Robert Kabera ndetse na papa we aho umwana w'umukobwa yavugaga ko ise ari influential kuri bo nk'umuryango ndetse ari relation zabo ubwazo zivuye ntabwo ndi gukina audio yose cyangwa se interview yose ndagira gusa ngo wumve umubyeyi barega gufata umwana urumva ntabwo turi urukiko tidishobora kunyomoza
ibintu bavuze ntibishoboka ariko ntabwo n'uburenganzira bwacu gukemanga ibyo Leta y'u Rwanda iba yavuze icya mbere nkuko nawe byavugiye muri monitor yavuze ati baravuga ko nafashe umwana w'umwana wanjye kuri 21 bishoboka bite icyo gihe naramaze kugera ku butaka bwa Uganda kandi umwana utazanye nkaba nari naramaze kwambuka iminsi ibiri namufashe gute kandi nawe wakwibaza nuko bera se ibintu byose hari byateye ari zoom yakaba yaramufashe ku ngufu kuri zoom niki cyatuma batekereza ko yamufashe imyaka iminsi ibiri nyuma yaho amaze guhungira muri Uganda ariko nkuko ibyo nibyo niyumviye yivugiye kandi nabasomiye message nange ahakwiteme nabonye nubwo nirinze kugira icyo nyivugaho kubera ko natekereza ko binashoboka ko babagira ngo tuvuge ibintu bitari byo nibirangiza ejo bamwerekana bavuge tubera abantu n'abanyimpuha ariko nawe ubwe yavuze ko yari ahari ku itariki 19 birasa neza neza n'iyi message yo kuvuga ko ku 18 aribwo yavuye muri kiragihugu noneho uretse ibyo reka wumve relation afitanye n'umwana w'umukobwa umwe utari uriya w'imyaka 15 bavuga ahubwo uyu ni w'imyaka 18 icyuma cy'umuziki wabuze gucuranga icyuma cy'umuziki nzi gucuranga njyewe okay nagerajejeho piano rananira ariko kuri gitaho yego ubwo kuri gitari umeze neza bivuze ngo ushobora gufata indirimbo yawe ukayicuranga kuri gitari kabisa abantu bakaryoherwa cyane rwose cyane ibyo ngibyo ni ibintu byoroshye bivuze ngo abantu bari hanze aha bitegure umuziki uri live kwa Natasha rwose babyitegure kandi bizaba biri perfect wow Natasha wenda turebye abantu benshi babona Sergeant Robert nk'umuntu uraho ngaho uraho w'umusirikare ariko ntago bamusobanukirwa nkawe Natasha mubana mu buzima bwa buri munsi sinzi wabwira abakurikiye Hidden University TV ni iki kintu wumva umwigiraho kurusha mbese ni iki umwigiraho ya murakoze papa wanjye mwigira ibintu byinshi icya mbere ubwa mbere na mbere niwe washizemo courage amereza motivation arambwira Natasha niba ukunda ikintu uzagiharanire papa wanjye ni wa muntu utajya gucika intege niba akoze ikintu nigicemo ajyaje no kurebera ahandi none arambwira Natasha niba ukoze n'indirimbo ukumva yuko wenda abuyibwiye cyangwa abuyiririmbiye batagaragaje yuko bayikunda cyangwa ibintu nk'ibyo ntugashike intege ahubwo ujye upasistinga ukosore aho wageze forte urumva hanyuma ibindi byo papa wanjye ni umuntu uri patriotic mwese murabizi akunda igihugu cye natwe nk'abana be ibyo yaturaze yadutoje gukunda igihugu ni umuntu usabana yisanga mu bantu azi kubana ku kiti cyanjye niko njye muzi hari n'igihe tuba twicaye yabona twese twafunze amasura nyine wenda umuntu ari mu bitekerezo akavuga natashoboye hano nani muze mwese nimukigunge mujye muganira mujye museka umva mbega ni umuntu uzi kugira ushirikiano kugira communication n'abantu umva nkanjye hari byinshi yangejejeho ntabasha kuvuga ahangaha ngo bise anyway ntandwo nabivamo numvise uvuga ushikiano sibyo njyewe buranze gitwere cyinshi ntabwo ndi mukivugira ariko wowe ndagira ngo sinzi usobanurire abantu badukurikiye Hidden University TV ubabwire mu giswahili ubasobanurire ku mateka yawe mu gatoya reka dusoreze ahangaha ndibaza ko mwabyumvise mu bantu b'uyu mukobwa n'umubyeyi we ni numubano nyine wa ku expectinga cyangwa se warutegereje ku mubyeyi w'umwana na se ntabwo mu mutima wanje mfite gushidikanya ko ibi birego barimo cyangwa se ibi byaha niri harabika
bashira kuri uyu mu sirikare watorotse ari ibinyoma. Ibi ni byo byaha bashakaga kuzamushyiraho. Ikibazo gusa mfite kandi nizera ntashidikanya ko RDF barimo badukurikira nonaha bazumva ikiganiro n'abari bucyumve bagomba kumenya ibi byaha nk'ibingibi ntabwo bizarangira gutya gusa, kuko ni ibintu byakozwe n'urwego institution ya gouvernement ifite administration, ifite resources ziva mu mitsi y'abanyarwanda, ifite ububasha bwo gufata igihe kinini ishaka igakora investigation kugeza igihe igeze ku kishaka kumenya ikabona kugishyira ahagaragara mbere yuko bajya kudefaminga umuntu. Buriya nizo za iminiti usanga leta, inzego za leta zimwe zimwe ziba zifite, ni ukubera ko barakorera abanyarwanda, barakora bakoresheje resources z'abanyarwanda, bigatuma rimwe na rimwe tubihanganira kubera ko dushaka orderly society. Bikaba ariyo mpamvu bashobora rimwe na rimwe kugira ikintu cya rogue behavior, kubera ko bazi ko jyewe ibyo Jean Paul nifuza atari ibyo wowe Sibomana cyangwa se Serugira dute ushaka. Icyo kintu cyo kubalansa izo interest z'abo bantu bose zigatuma uvuga uti turimo turakajya kuri mikuru ukavuga uti turimo turakora iperereza tuzababwira ibyavuyemo, nubwo cyaba ari ikintu gikomeye cyane kirimo n'ubuzima bw'umuntu. Ariko iyo bagiye kuri mikoro bakavuga ikintu nk'iki ngiki, ntibashobora kuri kavaringa. Ni ibintu bizabakurikirana kuko biri muri record, biri muri archives, muri archive. Niyo mpamvu usanga guverinema niyo zavaho rimwe na rimwe izisimbuye ziryozwa ibyo izindi zakoze. Ntabwo guverinema ari ikintu cyawe bwite kujya hari ukaya kuvuga amateshwa ku giti, wowe ibyo wibaza ku giti cyawe bifite ingaruka zikomeye cyane. Ariko kubera ko mumbabarire kongera gukoresha ijambo ry'ubujiji, ziriyanjije zipfa kuko zitubaha uburenganzira bwa muntu, bashobora kuza bagahara ikizina ryawe uko bishakiye, nta ingaruka ntaki, gusa ngo kubera ko they can do it, ko nta butabera, nta uzajya kurega defamation, nta uzajya kurega kwangiza izina ryawe, kuko n'abangijwe izina ku rwego rw'aba Evode n'abandi uhungira iki n'abandi barongera bakabaha akazi, kuko bimaze kumenyekana. Baravuga ati okay, kiriya gihe nari ndakaye nari nkurakare, ariko icoba dushobora kongera gukorana. Ntabwo basobanukirwe n'uko iriya ari gestion y'igihugu, gestion y'ibintu bihuriweho nanjye nawe n'undi wese. Iyo ubonye umwanya wumva ko ari uwawe, niyo mpamvu ubona ko bo nta n'amatekinika bakora ari obvious, ni ibintu bigaragara amaso ya buri munyarwanda. Relation y'uyu muntu na nyina ntabwo mubyumve, ntabwo ndiho mvuga ngo urumva jyewe ibyo numvise byose ndiho ndabikora ko commentaire nk'uko nabyumvise, ariko nuko ndakora nanjye analyse zishingiye ku byavuzwe. Umuntu wafunze 19 afasha umuntu kuri 21, hagati hariho ibirometre 170 cyangwa 1000. Ibintu bisobanura gute? Umwana w'umukobwa yitwa Natasha Mwiza, abashaka kureba interview yose kuri mwaza kugireba kuri YouTube. Ariko noneho nsoza, ni ubuhe butumwa iyi nyagwa ngo ni RDF ibihaye abana b'abanyarwanda, societe nyarwanda? Umwana w'umukobwa bashyizeho icyo cyaha, bashyizeho icyo ngo busembwa ngo yafashwe na se. Umubyeyi w'umunyarwanda bashyizeho ubwo busembwa ngo yafashe umukobwa. Navuze ko ntari bugiye marangamutima, yenda simvuge ngo nshinjure cyangwa nshinje umuntu, ariko ndashingira ku byo ndimo mbona nona. Mbumvishije umubano w'umukobwa na se, namwumvise interview ya Monitor, nabonye interview y'u Rwanda, abanyarwanda ubwo bavuga bati saa yine za mu gitondo, ati mu mwijima saa yine za mu gitondo, byose bibaho. Nabo basa naho bari in a hurry kugira ngo bishyire hanze hariya, basa naho baba batanguranwa na Kagame bati nta bivuga turavuga ngo iki. Biriya ni ibintu byo kwiproteje, ni ubwoba bafite, ntabwo ari bo babyikoreraga.
bakajya hariya bafite ubwoba no gukavaringa nyine ba ntuza zabo inguni zabo birababaje cyane igihugu cyacu kigeze aharinde nako cyaraharenze harindimuka kiri ku mporomoko simbizi uko nshobora kubabwira ariko tuzagaruka muri studio ejo mfite ikiganiro uyu munsi na JP nko bisanzwe buri wa kane inkuru zirahari nyinshi cyane iyo yenda ari busozereho ntari buze kugarukaho cyane ari butindeho yenda azagira akanya kwivuga ejo ni ya Karise ko twagukundaga Karise Karise ko utanga ubutumwa bwiza mu ndirimbo zawe urajya kuririmba koko Tito Rutaremara kubera iki watubabariye uriya musaza ukamwihorera kubona ko noneho nawe byarangiye bemeye kubingaruzwa muheto numvise ko cyakora wa muririmbiye kubera anniversaire yari yageze ya birthday cyambere cyo Kagame ntakunda ibintu nka biriya icyakabiri zira birthday nubwa kabiri buriya nusa nusa Tito Rutaremara ni wa mugani w'abanyarwanda baciye ngo urupfu rw'imbwa ni inyama Rutaremara azazira birthdays muribuka ko ubushize nababwiye nigeze kubabwira ko Rutaremara yigeze gutaha umugore we yagiye kumukorera surprise party Rutaremara baramujyana bajya kumuzengurutsa ahantu arataha atashye asanga inzira iruzuye agifungura umuryango ati surprise induru ziravuga ariko icyo gihe byari bibi cyane yari ararakariye FPR abagata ariko harya mwebwe muhamunejejwe mukora parizi ziki ikinejeje niki gituma mukora ibintu nk'ibi ngiye none Karasira yongeye kumukorera surprise banyarwanda kazi inshuti za Radio ikiganiro cyacu ni iki twari kirangiriye ahangaha ni ibintu nabasezeranije ni ibya Sergeant Robert ndabizi ko mwari mwamaze gutekana mwari mwabyumvise ariko kubera ko nabibabwiye byari byiza ko ngaruka nkababwira nanjye ibyo nabasomeye cyangwa se n'ibyo nabamenyeye mwari kumwe nanjye turashimye Jean Paul muri ikiganiro kidasanzwe naye nje gusa kubabwira update ku bya Sergeant Major Robert Kabera ubu rero bikaba bivuga ko ari Uganda kandi atekanye yacitse bari abantu ibindi bizakurikira tuzabibamenyesha mugire ijoro ryiza abandi mugire ibihe byiza biturutse nawe umugabane w'isi muriho na hejo mu kiganiro uyu munsi
kwandika amateka azira